oya ntagaruka kubabeshya kuko respon ni ikintu kinini utapfa kurekura nawe ubwa uvuga ngo gutya na gutya yigendere ifite abantu benshi nabonye afande wa APR atatera urwenya cyangwa niko nabitekereza avuga ko APR ibarusha abafana kino bifashe nkaho kugira ngo wenda yumve icyo abantu babivugaho ariko nawe ni umu intellectuel arabizi cyane abaye mu mupira ni umunyamupira ariko icyo nge navugaga nk'ibintu babibaye ni ibintu ikipe bitatumiye nibitagizemo ariko navugaga ngo byaba bibabaje kuba hari abareyo wenda baba batabyumva muri context y'inyungu barahari kandi ntibanavaho kandi ni benshi ntibanavaho kandi mu ngeri ariko nibyaba indi twavugaga umuntu ujye umubwira ibyo wemera byukuri utitaye gukora ibyo byakire kuko nujya gukora ibyo byakire uragwa mu mutego wo kumubeshya sibyo wo kumubeshya nuvuga ngo bimubwire bimubabaze agufata uko ashaka ariko ejo azamenya ko ashobora kubabara uyu munsi ashobora kurakara nshimye ubutumwa bwa kanisi nabonye arakoze cyane ati nibyo kutumva ibintu kimwe ntibivuze urwango rwose urumva kuko hari uwari kubifata ko wenda mfitanye ikibazo na kanisi cyangwa nangana nawe ariko kuba ari ukutumva ibintu kimwe bitavuze ko atandakare cyangwa se atanavuze nabi cyangwa nanjye mvuge nabi ariko ukuri twese tukuziranyeho ntabwo twari kwishimira ko ikipe igenda ngo tubikomere amashyi iyo ni reyalite sibyo so umufana ngewe ndamwumva amarangamutima weya ni ibintu byabaye biriya bintu ukuntu byabaye reji ukuntu byabaye mbifata nka buriya muri football niba mwararebye match ya Nigeria na demi finale na Afurika y'epfo ibintu byabaye kuri Nigeria yatsinze igitego ijya kugiserebura sibyo imaze kugiserebura VAR irahamagara ihamagaye umupira uhabwa Afurika y'epfo bayiha penaliti cya gitego cya Nigeria yaserebuye bagikuraho bajya gutera South Africa penaliti iranayitsinda abari iserebura igitego ni ukuvuga ngo uburyo izo akisiyo zakurikiranye abantu bishimye umunota umwe abandi bahise bishima igihe kirekire bivuze iki abareyo batsinze polisi bari muri izo selebrasiyo mu gihe bakishima uba batsindiye ikipe uba bahaye ibyishimo uwo mwanya ibintu bihise byicurika sibyo ibyari byishimo bihindutse ibyago ku ikipe hanyuma ukexpectinga ko abafana bari buhite bagira bate babyakira neza ibyo ntabwo byashoboka tugomba kubumva bifata igihe uko twe tubyumva nk'abantu babirimo biba bigoye ko babyumva uko babyumva ruvumbu rero mu by'ukuri ibyo yakoze nari ngiye kuguha urugero wagiye navugaga abafana nibyo pe niba nkangirije isi mfana mukura wenda undi akabafana ari undi akabafana kiyovu imifane hari igihe turenga ukabakora n'ikintu kitajyanye kitari gikwiye ukabazana byicuza nyuma ariko abafana mu gihe hajemo ikintu kijya gusa naho kireba ishusho y'igihugu kandi igaragarira buri wese abafana bikwigira inyora ngo bigire nk'aho batazi situation iri geopolitique kuko iyo situation byanze bikunze wayimenya utayimenya ikugiraho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi ingaruka zikugeraho nk'uko wakwirengagiza ko hari intambara y'Ukraine n'Uburusiya ukigira nk'aho uri mu Rwanda ngo ntibikureba kandi amavuta yarakwikubiyeho inshuro eshanu yo kurya ifarini byaragenze gutyo esanse yaratumbagiye mwese mubibona uti sinshaka kubimenya ikintu rero kigufiteho ingaruka noneho kigaragara aho hafi noneho ugomba kukimenya ukacyakira ukibuka ko mbere na mbere habanza iki hagakurikiraho iki habanza igihugu hakakurikiraho ibindi hakaza amadini nyuma hakaza amashyaka se hakaza amakipe y'umupira hakaza ibindi n'ibindi n'ibindi ntekereza ko abo ari bamwe mu bafana batumva abo bafana rero barahari biyumva gutyo ntabwo uri bubakurikirane ntimumenyekana gutya na gutya bamwe hari n'ababikora mu bujiji banihishe wowe baranihishe nawe ureba mu ngengabitekerezo ariko ejo aba nko mu Rwanda icyo nari reje wumva reka mvuye nk'urugero ushobora gusanga nko mu Rwanda ari abantu babamo kandi bifuza nk'intambara
abantu ariko ni mu mutwe yabo nyine ntago bameze nkuko nguko akaba bifite mu mutwe eh bakabifite mu mutwe nibo ngiye ndafata gutyo iyo reje ari byo tahindura ariko ngo iyo warabyumva wabwira utabihindura ariko wa mubwira uti nyamureka nagiruta igihugu ati mahanga arahanda uyu munsi ukashika akaba yabyumva n'abantu icyo kintu ukarenza komojeho ejo ngiye nari ndikumwe na president wa FNL Sport Claude arambwira ati rero rikari ati ikintu cyaruvumbo natwe kidusigiye isomo hatiri hesomo ati iyo ibihe nk'ibyugo kiba kirimo indi bihugu ibibazo bya politika bitameze neza nk'abantu twari tuzi ko dufitemo umwe mu bakinnyi twakabaye n'undi twarakoze inama tukamubwira ati rero wowe ruvumbu uri umukinnyi w'umupira ntabwo uri umunyapolitike ntuzabyivangamo ibyo ngibyo ntabwo binabera nawe ibi ni ibintu bitusha amaranga mutima ni ibintu bitusha amaranga mutima ntabwo byakonje ni igihugu cyorohereza abanyamahanga ejo ndi nende hano ku gisimenti ndiba bambwira nagera no kuvuga ngo iyi restaurant ngo ni y'abanyaliberia oya ngiye ngo ni abanyaliberia oya hano hirya hano ni abanyaliberia n'abanyaliberia ni harahantu bita ngo ni abija neza no hirya inyuma abanyakoti Cote d'Ivoire n'abanyaliberia cyo cyose gusobanura u Rwanda ni igihugu cyoroheje niba ngo gisa nkaho cyahaye gaciro abakigana abari bo bose biragoye rero kwantisipa ko umuntu wagiriye neza kwituri nabo busanzwe mu buzima waje ugakora umuntu neza do a a z dukamworoheza ikintu cyose kamurindira umutekano ukagira gutya buri kintu cyose nyine kama politike zose zashobokaga akishyira akizana ntabwo wahita utekereza ngo uje kumutekereza ngo no muntu azanyituri nabi ariko wagombaga no kumuntu ibiro general ariko participa wahita uvuga uyu munsi ngo bakinyi bakina mu Rwanda bose babazahirwa bagenda uya nta uvuga ko cyatse kuvuga nago cyumvise kumuganiriza rero wari bashyize nka utamwize ikibazo nani uri kumva cyo utaze kuvuga ariko byumva regis ari kubyumva ko ari ku interpret ku uya we wavuze ngo bari kumuganiriza bakamugira inama ngo ntari bakamubwira ati oya ari cyo kuzara ati rero hari ibibazo biri politiki ariko ahubwo avuga ngo ugizigende kuri icyo ngicyo Lyon Sport yiba yarabiremaritse yagombye kuba yaramubwiye ati ibintu ukora sibyo kuko nubwa kenshi yarabikoze mwese ntabwo mukubye cyaka kuvuga kumuganiriza muri kuvuga ko hari geste muzika rukumuzana mu kintu oya hari ibibazo biri politiki hagati ibihugu bibiri ukaganiriza ruvumbi ukamubwira ati ibi bintu ntituzigere tubona wenda nko mu gikombe cya Afurika kuri ya geste turi kuvuga ibyo ngibyo urugero kugira ngo muzika afite ikibazo wabyumvise cya mikoro wibereye aho ngaho ufite ukuntu ndabihandoringaga ejo ugahura na Eme Eme akakubwira atari kuziko hariya nzi ndimo kugerageza gukora amadolari mfite n'utuntu kuburaho utuntu tunutu ati bikunze neza najya nkora amadolari ibihumbi 10 ku munsi yego usiko ko bikuganirije bishobora kugutanta bikagukuraho gutangira kubitekerezaho uburyo wakwiwe icyo kintu niba nawe utakijyamo nta n'igitekerezo wari ugifiteho ubwo akaba ibyo bita kudraginga gukura ikintu kizana mu kinyi mu bindi bibyo biba umva hari icyo nemeranya na Rikari ibi bintu ruvumbu yabikoze inshuro nyinshi sibyo ariko tutabizi ariko nk'abasportifu ntitwari tubizi sibyo ntitwamenye ibirimo biva hari nabo nabonye bandika ariko ngira ngo n'ubumenyi buke kuri siporo batanakurikira ngo se barahana ikipe yose ko mbona n'abandi babikoze kumwe bazaga bakigana ruvumbu hari icyo nemera nabyita nko kuba abantu basobanukiwe ibi bintu babikora nk'akazi babikurikiranira hafi bakabaye baratanze ubutumwa mbere iyo bataza gusa naho iyo babikurikirana bakabaye barahaye ubutumwa reyo kuvuga batari kubira bintu uyu mukinyi akora mubifata nka celebration ariko dore uko bimeze sibyo ibyo ngaruka kuri sport yacu bisa niyatereranwa naho ikibazo kiri rero abantu ntibagafate sport nk'ahantu hata nk'imyidagaduro bo guterera iyo inzego zibisa rwose bifata nk'aho ikindi kintu ni sport nyine n'ibyabo ariko utekereza ko nira geste abo twari kumwe nijoro kuri Twitter kuri space nababwiye ni abantu bakwiye guha sport attention ikwiye bakayikurikirana kuko ni ahantu hashobora kubera ibintu bibi kandi mu gihe gito hari shortcut umuntu yacamo agakora agashyaka ku migambi ye mu gihe cya vuba kuko ibintu ruvumbi inshuro yabikoreye ndabizi neza ko hari abantu babisobanukiwe
babizi yego bashakobare bahari ariko n'abantu ba basporo aba sporo wenda bashakobare aba sporo nawo bakusira bo muzinzego nango this time ikiremire kurusha indi impamvu abantu ba no kubyoza bavuga ngo kuki yabikoze kera babitagenze gutya abantu bamenye ko hari ibiri ibiri calendar sinemenye ku cyumweru se iyi iki ni ikimenyetso kitari cyakaragaragaye wenda ku munya politiki uri wese hariya muri Congo cyangwa se bigaragara ko biri pli politique cyane hari ukuntu byakorwaga ariko bakaba ari abantu bari muri iyo politiki babizi nta gucemisha mu secondary meme reka mbisoze tukomerezaho nuvuga ngo kuba byarakozwe n'umuvugizi wa leta bigakorwa n'abantu muri za ministeri zitandukanye ikipe y'igihugu ikabikora sibyo ruvumbu ntekereza ko nawe nango ya Valerie bya bintu yarasanzwe akora ntekereza ko yumva ko yazamutse yabikoranye indiye tension irenze ni donc ubundi bushake ndetse n'undi muhate urenze uwo yarasanzwe nabikorana uko nababibonye neza ntago yashyiraga urutoki ku munwa ntago yakoreshaga ikiganza ni urutoki yashyiraga ku munwa birasa biravuze ngo abantu baracicetse ntago ari ikiganza akoresha gurutoki bivuze ngo yarami modernize nkuko yabonye ni wabo bimoderniza yabikoze ari batoya kansobanure abantu gatoya ibi bintu bya politique biri muri Congo y'Iburasirazuba mu byukuri ikintu bita iki kintu cyo rwango rushyirwa ku Rwanda rugaragazwa nkaho ari ikibazo giterwa no Rwanda ni ibintu cyane cyane biri ahantu biti Kinshasa aho president w'igihugu donc bifitwe n'abakinwa cyane abo bita bakinwa abakongomani bakomoka hariya ikibazo kiri muri Kongo y'Iburasirazuba ariko kisekedi muri propaganda yo kugira ngo amenyeka donc ikibazo gishyire ku Rwanda yarabikujije cyane abishyiramo campaign irimo n'amafaranga menshi n'imbaraga nyinshi ahani nagamije wenda no kuba yakongera kubona manda yo kuyobora igihugu ariko mu byukuri iyo urebye hano Iburasirazuba nibyo hari intambara ya M23 abantu barahunga abantu bafite ibibazo ariko urwango ku Rwanda iyo birebye ruri cyane cyane Kinshasa donc abantu bakomoka hari ari bo baruvumba bangaba bafite iyo ideoloji bashyirwamo n'ubuyobozi bw'Kinshasa n'umukinwa n'uw'Kinshasa iyo urebye muri rusange abaturage batuye hano narutangaye cyane muri iyi weekend habaye umukino igoma kuri stade Doramitsi umukino wahuje Virunga na Kabasha ni derby hariye na makipe y'abafana ari igoma ahantu iyo stade iri nta kilometero yango ari kilometero kimwe cyangwa kirenga aho gatujya kuri ku mupaka w'u Rwanda kuri Grand Barrier urumva nta birometero 33 birimo ujyaho bita Sake aharimo kubera iriya ntamba uwo mukino wabereye iyo aho wabereye ku na gastade ko nawe ufite na video nawe nyireba reka nihe magnifique natunguwe cyane ni ukuvuga iki ayo makipe yombi yarahuye iyo kipe ifite umuperezida witwa yari musanganya perezida wa Virunga ni umuntu w'umukire n'abantu bafite amafaranga urebye ambiance yari iri kuri stade ukareba iby'abakinnyi bakoraga ukareba uburyo baje muri match my friend buri mukinnyi wa Virunga yaje muri match ari muri cross country ye Barbas ye atwaye yitwaye buri mukinnyi w'iyo Virunga ruko ya match ya Rayon Sport ya Veriti bo buri wese yaje muri Barbas araza yinjira muri stade ambiance yari nyinshi cyane niba magnifique yayibonye ayereka abantu ambiance yari hari igoma
ejo bundi muri weekend umunsi n'uturi kwa gatatu muri weekend none se zikros kandi byari ibiro umuntu umwe nize umuntu umwe tampaye bazayirwa rero yagira amafaranga menshi niza niza uburi mukimye uko ndabibona igezi yo basi abantu bari kuri iki bari kuzirira ni muri weekend byabereye ukibaza uburyo abakinyi bari goma match ya derby nkiyo sibyo abantu bari muri ambiance nkiyi hanyima ruvumburi Kigali sibyo utanafite makuru cyane kubiri hariya kuri tele ariwe ubabaye bigezaho kuburyo akora biriya bimenyetso nahoze ndebikesha se bavuga bati ese kumbe hano twayagaye hano twasaze twayagaye kumbe abantu nibi bibereye migoma bari muri ambiance twe twasaze ngo Rwanda rwa urumva Ngiyo video barimo barinjira kuri stade ni muri weekend nago bafite amafaranga Rabas imwe nka miliyoni 100 muri mukinyi yinjiye muri ni Nicolas Crown tariko Nicolas Crown Nicolas nayo yo siroroshye ni hatari harimo na Rabas harimo zirizirimo n'umuntu Rabas si uruganda rw'imodoka bafitanye amasezerano na Benz yo kuzihindura bakambika birabirango byabo bakajya n'ibyo bahindura n'ubundi ni ingi bahindura Nicolas Crown tariko Rabas umukinyi ku mukinyi yaranyemeje ngo niwe nyiri yitwa Musanganya ni president wa Virunga Virunga se uko kuya kuganganya na za ni family izwi cyane hari ya inakiza ariko ushobora kuba ni imodoka za company by the way company iyo ndacura akodesha n'iki byose ariko nabwo ateye ubwo ariyo yari company se we ni nyinshi yasoma rafite mahera urabona ko harimo si n'ikibazo baratsinze nibura hari umuntu yandikiye message aramwe ngo kubona cross country ariya igoma byabaye nk'ibisanzwe kubera abana ba papa ngo bazimenyemo nyinshi cross country ngo zazizenguruka nk'ama moto cyane juste Musanganya warazwe cyane n'uwe aranyemeje ni ukuvuga iki icyo nabivugiraga hari abantu bazi icyo bita to mind their business bariya bari mu mupira ntibirengagije ko muri birometero bingahe hari intambara ariko ntibashaka kuvanga umupira n'iki na politique bari muri ambiance zabo bari muri match bivuze iki rero ni ibintu bishingiye kuri propaganda zo kwangisha u Rwanda abaturage bikinsha sana Kongo muri rusange ntabwo rero umunyarwanda uwo ari we wese umukinyi uri ku butaka bw'u Rwanda akwiye guha gaciro n'umunota numwe navuganye na Gibo Kasa ku munsi weje ambabarire muvuga yambwiye ati naho ni ikibazo nk'icyo abantu bamaze kumenya ko ngiye gusubira Kigali nabonye akazi muri AS Kigali urumva cyakumva numva abantu batangiye kubigira intambara Ni gute se ugiye muri kirya gihugu kitwanga ni gute ushaka gusubira Kigali ni gute ahubwo jewe ndi umu professionnel jewe ndi muri carrière ya coaching niba ariho mbonye akazi umusobanuro muteko kujya kugakora ari ikibazo Gibo Kasa byaragoranye kugeraho byasabye intervention ya SG wa CAF niba babwiye ati se ibyo bintu bihuriye hari umukongomani uri mu Rwanda ufite ikibazo ku buryo mufite impungenge z'umutekano we ntihari y'abakinnyi ntihari y'abandi kuki mubuza kujya gukora akazi baramureka kibuka saraza akora akazi so ibyo aruvumbu rero ndagira ngo mbabwire ko ababikuririza babitwitirira dore ko baduhaye imbaraga tutagira ngo nawe nyamakuru bamwirukanye ngo ni iki barababeshya barabayobya ntago Rwanda rwihanganira ibi kuva bibaye nicyo cyemezo cyihuse cyane gusesa amasezerano ye hano mu Rwanda kumuhagarika kumukura ku butaka bw'u Rwanda nicyo cyemezo cyihuse cyane kitafasha amasaha menshi umunsi wejo inzego zifite umushingano zaraye zafashe icyemezo ko ruvumba agomba kuva ku butaka bw'u Rwanda regis ibyo bavugaga byari byo work permit burya tayari yari yagiye kare ruvumba yavuye kuri Ferwafa ajya kuri ejo yagiye yasesha amasezerano yerekiza kuri ambasade niho bamukuye bamucyuri wabo
ntago urwanda rwashoboraga kwihanganira n'umunota numwe ibyo abavuga rero ngo ni pressure itangazamakuru ngo urabona ngo mwavuze cyane ngo urabona oya ahubwo yose tutavuga cyane kuba ikibazo ariko ndagira ngo mbabwire ko nta influence nimwe twagize ku cyemezo cyafashwe kuko nticyabatwaye n'amasaha kugifata ntago cyatwaye amasaha abantu kugifata ko ruvumba atazongera kuba ari ku butaka bw'u Rwanda uwo byababaza rero bimubabaze ntabwo tugeze tubarema agatima twababwije ukuri ibihari kandi niko birangiye bimeze ruvumbu ntabwo yagombaga kuguma hano mu Rwanda kuko ibyo yakoze biraremereye n'ibyo kwamaganwa ni n'isomo ku bandi bakinyi abari bo bose yaba umunyarwanda yaba umunyamahanga politique ntakwiye kuvangwa n'umupira w'amaguru ibyo abayobozi bacu bigarukaho kenshi umukuru w'igihugu ntasiba kuvuga ati n'ejo bundi yavuze ati iyo bijemo iki gihugu cyahuye n'ibyo cyahuye nabyo ntabwo rwose twirirwa dutekereza kabiri cyangwa tugisha inama icyo rero rwose abantu bakwiye kubyumva gutyo hari abanyandikiye message ngo turimo ngo we are being too political namugene ahubwo urimo urabumufana kuko turi tu politiko turimo turavuga realite ihari akigira nko kuba ari nk'ikinshasa muri no minsi bamugina bagira inama yo kwikoza nk'ikinshasa muri iyi minsi akiyambere nk'idrapo ry'u Rwanda wanasanga wenda yanagenda ariko n'ese ko ajya hese yacu n'ese bakakanyereje nibwo twaba tuyi wenda tubaye tu politiko politiki isanzweho ihoraho turi kuvuga uvuga ngo ni politike ibyo tuvugana ruvumbu ibyo yakoze bifite abihura na politike ntago twabura akambara nk'umupira w'u Rwanda akawambara akajya nko mu muhanda ntakore geste we awambare gusa cyangwa umupira tuba twanditseho I love Rwanda agiye mu muhanda Rwanda cyangwa visit Rwanda niyo brand ntagire ijambo avuga nibwo ahita amenya ibiri politike n'ibitari politike mereza ari amakuru twize gukomozaho musibejo hano nareje tuvuga kuti birashoboka yuko turaza kukivuga ariko buretse no winyobye hari amakuru tugiye avuga ko hari inkuru ya Samira ko ya Samu niyo tugiye kurikizaho hari inkuru ya Samu nituyobye wikunda Samuel nituyobye ubutabera bwo polisi yakoze muri wino none gikari iyo nkuru wakomeje kuyica ku ruhande ubu bugambanyi bwa rikari nakomeje kubivuga twari kuvuga kuri ibi bintu bya suruse y'amafaranga ashobora gutuma aya makipe azajya abona amafaranga biraza nyuma biraza ni ukuri cyane mo polemike nyine biracyarimo polemike ariko yo kuvuga ngo Rwanda izafatare nyuma y'imyaka polisi igenda yibirwa ku kibuga yafashe muri na gatete Rwanda ngo iki biracyarwanda ngo aperi ngo nibari kontera ko nibari Mwishi mufiterete. Cyari niwe afite yaduheme. Aya bona. Ari cyari makuru yo kurigara ariko. Oya nari kufite atandukanye na. Nashaka kuzabayo. Namakuru ashaka kuzabayo. Niwe afite ubwino. Ibyo ni nka kundi bongo ngo kiyovunga izahindura ubuyobozi. Vukiye he ngo agaruke. Ni ibintu byinshi biri kuvuga muri izo diro. Na company ya telecommunication muri Kiyovu. Nyuma y'imyaka ni nawe rigana ni piri ebyiri kuri buri kipe gusa icyo mbona abantu yuko uyu munsi kuri Saint Valentin ushobora gusohoka mfite amakuru yuko muri politike ya APRFC ejo bundi ihindura ikajya mu banyamahanga hari umwataka wigeze gukinira Yanga ngira ngo emashaka kuba muzi yitwa Eritier Makambu Eritier Makambu. Makambu. Eritier Makambu niwe wari priorité muri recrutement za APRFC zo muri Mercato ishize. Eritier Makambu yari yamaze kumvikana na APR ibintu byose agomba kuza gusinyira APRFC. Umuyobozi w'icyubahiro wa APRFC Retired General James Kabarebe ubwe yatanze message n'amakuru niherewe na banyiri ubwite arababwira ngo mu mwuka uhari ubu ngubu
mu mibanire y'ibihugu byombi bihari ubu ngubu APRFC ntabwo igomba gusinyisha umukinnyi w'umunyekongo niyo yaba akina nka Messi. Uwo Eritse Makambu nubwo yaba akina te ntimumutekereze, mukure muri gahunda y'abakinnyi mutekereza ko yaza muri APRFC. Icyo byari bivuze ni iki? Ni uko anticipa bitewe n'umwuka uhari nk'umunyapolitike nk'umusirikare, kwanticipa akareba akavuga ati muri uyu mwuka umukongomani waza muri APR ari capable gukora ikintu icyo ari cyo cyose, ari capable kuba yatsindisha APR ku bushake, ari capable kuba yakora nk'ibiruvumbu yakoze wenda bikaba skandal ku ikipe y'igisirikare. Baranticipa birinda umukinnyi n'umwe ukomoka muri Congo Kinshasa. Abantu babyumve neza, Congo Kinshasa itandukanye na Congo Brazzaville, ndetse Congo Brazzaville inabanye neza cyane n'u Rwanda ubu ngubu. Icyo mbivugiye ni iki? Hari umuntu uyu munsi uri uvuga atari corona yateraga kufura neza, urabona niwe waruhetse Lyon Sport rwose babirebe, ibyo ndabyemera yarahetse Lyon Sport, ariko mind you Lyon Sport irashwa amanota 9 na APR kandi ifite ruvumbu 9. Yes, 9 wenda ni mu gihe cyantu 9 mu gihe batsindikira rana cyamari, sibyo? Ariko impamvu avuga ko ari 9 n'inyo no kuri Marine. Oya Marine barakinye Etoile de l'Est se buriya yagira, ariko nishaka inayitsinde n'atandatu simakeye, sibyo? Mu mikino 10 bura. Icyo bivuze ni iki? Birashoboka ko Ruvumbu yarafite icyamariye Lyon Sport kandi gikomeye. Turi kujya ku mwanzuro, ariko ku mwanzuro ntabwo najya ku mwanzuro, ngewe ndimo ndavuga uko mbyumva. Ricard nawe ahita avuga, nanjye mvuga ni ukuvuga ku ruhande ruri sportif. Iyi ni ishu iri politike, sibyo? U Rwanda mu budasa bwarwo muri analize yayo iri politike ndahamya 100% ko ari iri butanga umurongo. Ubu nonaha yaba Jean Fidel, yaba Patrick, yaba n'abandi bafata ibyemezo muri Rayon no muri Ferwa, icyemezo cyonyine bafite bashoboye bafitiye ubushobozi ni uguhagarika Ruvumbu muri Rayon Sport. Kamateoya, ibi bintu byateje wende umwuka mubi, tubaye tuguhagaritse imikino runaka muri Rayon Sport. Ariko igihugu nk'u Rwanda gifite ubushobozi bwo guhagarika Ruvumbu muri Leo kikamwirukana ku butaka bw'u Rwanda n'ibindi byinshi cyakora, sibyo? Nubwo atari byo wenda twifuza, ariko icyo mbona ni iki? Ibyo Ruvumbu yakoze byo ni skandal, kandi yabikoze yabiteguye yabitekereje. Hakenewe ko ubwe atanga verisiyo ya nyayo akavuga ati rwose nabibonanye wenda wakinye b'igihugu cyanjye nanjye mbona ni byiza ndashaka amahoro, cyangwa se ubundi buryo mbyumva. Ikintu bita kuba intwari umuntu aragiharanira, sibyo? Kandi impamvu yitwa kuba intwari nuko hari ibintu ukora biri controversial utabyumva kimwe donc nabo muhanganye, sibyo? Ni ukuvuga iki? Ruvumbu birashoboka ko yashatse kuba intwari, reka tujye muri iyo context. Akabitegura akavuga ati njyewe ndi mu Rwanda, sibyo? Uwo Kagame bavuga ari mu Rwanda, abanyarwanda duhanganye bari mu Rwanda, ndi image ikomeye, sibyo? Ndaba intwari wacu uko byagenda kose, ndakora ikintu, sibyo? Kiri buto kuko urebye social media ziwabo bamugize intwari deja. Ntatinya, ari nabonye ngo akwiye gusimbura Tshisekedi nkuko niwe muntu wenyine udatinya Kagame. Donc baravuga ibintu byinshi. Bivuze iki? Bivuze ngo Ruvumbu ashobora gushaka kuba intwari akanabikora, akaba yanaba intwari wabo koko mu myumvire yabo, sibyo? Mu myumvire y'abanyekongo ashobora kuba intwari mu myumvire ye n'abanyekongo,
ariko ntibishoboka ko ari bubi intwari y'abanyekongo ngo abe n'intwari y'abanyarwanda cyarimwe ntago byashoboka ntago ibyo bibaho sibyo ntago ibyo byashoboka ni ukuvuga iki ni sacrifice niba yiyemeje kuba intwari y'abanyekongo akaba yumva ashyigikiye perezida we n'abandi bari muri iyo njyana babyumva kimwe nawe arabikora sibyo ariko ntago ari bubi intwari y'abanyarwanda abanyarwanda turaza kumwamagana kuko ntago dushyigikiye leta ya Kongo na perezida we n'abandi bakinyi bagenzi be n'abandi bakora nk'ibyo sibyo turabyamagana ku manywa y'ihanga ntago mushyigikiye wenda uburyo baharabikiye igihugu cy'u Rwanda cyangwa iki ariko n'umuntu ndavuga kuri specific case ya yo gushinja u Rwanda ko ari rwo rugize ntago turushyigikiye icyo bivuze ni iki ruvumbu nabi ntwara b'intwari wabo sibyo ariko ntago ugomba kuba intwari ku banyarwanda arimo harabika igihugu cyacu ibyo byo ntago biri bukunde ntago bishoboka saba kubara makipe bibuye nuko mbibonye reka kubanza ni se kumanya wa Jean Fidel kubanza Steel Jean Fidel niba na kuko ngo yahamagaye ruvumbu aramubwira ati ushyira umutima hamwe sibyo ntabwo bikomeye ayo ni amakuru ava kuri ruvumbu ko president yamuhamagaye wa Rayon Sport ese kare kugiranga muhamagara mubwire ngo hunga ugende ndanabyemera ko yabimanaginze neza nka perezida w'ikipe kuko none ntiyari kumubwira turapfuye hunga oya yamubwiye ati humura ibintu ntago bikomeye turimo turabikurikirana Rayon Sport yakoze crisis meeting mu gitondo